umugezi wa Sebeya ufite isoko mu karere ka Ngororero mu misozi igize isunzu rya Kongo Niri mu burengerazuba bw'u Rwanda. Sebeya ni umugezi ufite uburebure bungana n'ibirometero 110. Umugezi wa Sebeya ufite akamaro gakomeye ku baturage b'intara y'uburengerazuba mu bikorwa bitandukanye byiganjemo ubuhinzi, amashanyarazi, ubworozi, inganda, imirimo y'ubwubatsi n'ibindi. Guhera mu ntangiriro z'umwaka w'1980 kugeza mu mwaka w'2006, umugezi wa Sebeya waje kuvogerwa n'ibikorwa bya muntu byari byiganjemo gutema amashyamba hatitawe kuyayasimbura, ubuhinzi butabungabunga ubutaka, ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro na kariyeri bwangiza ibidukikije, ubwiyongere bw'imiturire ku misozi ihanamye, kudafata amazi y'imvura ndetse no kwangiza inkengero z'uyu mugezi n'ibindi. Ibi bikorwa byose byangiza ibidukikije mu cyogogo cya Sebeya byabaye ingaruka mbi zirimo isuri n'imyuzure itwara ubuzima bw'abantu, ibihingwa, amatungo n'amazu, idasize n'ibikorwa remezo nk'uko bamwe mu baturiye uyu mugezi babihamye. Sebeya tubangamiye ndatungo tugira ndakindu twari tukigira mu nzu twabaga turi mu mago kabonera tembye indu byose bikangirika. Ani myenda abana tukigira dorunguri ya mwana biriya nibyo twajaguraga muri Sebeya ugasanga umwenda waboreyemo yarambombeje nagiraga amatungo magufi ngingwavu n'ingoko ariko ibyo byose byaragiye twari kuba twarateye imbere kuko iyo wabaguguza itungo Sebeya ikaza ari nige warigurishirizaga mu kitari ikiguzi rikaba rirapfuye rikagupfira ubusa. Ubu tuba twarateye imbere yadusubije inyuma cyane. Hanyuma yinjira mu kigo mu gihe cy'amasaha nk'abiri, ishuri ryo hafi ya ryose mu gice giherera hepfo hegereye umugezi cyuzura amazi ku buryo mu mazu amwe byagize mu kimwe cya kabiri cy'amadirishya, ni ukuvuga nko muri metero ebyiri n'igice. Amazi yose aruzura, abanyeshuri barara mu gikoni, za stoke z'ibiribwa, amazi yose aruzura kuko tutabonye umwanya wo kubikuramo. Nyuma y'igihe kirekire abatuye mu cyogogo cya Sebeya cyane cyane abaturiye umugezi bagirwaho ingaruka n'imyuzure, haje gushaka uko haboneka igisubizo kirambye. Mu mwaka wa 2019, Leta y'u Rwanda ku nkunga ya Leta y'Abaholandi ibinyujije mu kigo cyayo gishinzwe umutungo kamere w'amazi mu Rwanda RWB ku bufatanye n'ikigo mpuzamahanga gishinzwe kubungabunga ibidukikije IUCN, umuryango w'Abaholandi ushinzwe iterambere SNV ndetse n'umuryango nyarwanda uharanira iterambere ry'icyaro rwari, batangije umushinga ubungabunga icyogogo cya Sebeya ugamije imicungire ikomatanyije y'umutungo kamere w'amazi mu Rwanda. Ibi byaje kugirwamo uruhare runini n'abaturage haba mu igenamigambi ndetse n'ishyirwa mu bikorwa ryawo bafatanije n'inzego z'ibanze za Leta. Sebeya yatubereye igisubizo. Kuri ubu ngubu amazi meza turayafite ku bwinshi kandi aturuka kuri uwo mugezi wa Sebeya. Amashanyarazi yarushijeho kwiyongera kuko za nganda nto zitanga amashanyarazi nazo zirakora neza ubudahagarara. Imirima ubuso duhingaho bwariyongereye kuko imisozi ikikije Sebeya twayubatseho amaterasi agezweho ahingwa ku buryo umusaruro ukomoka ku buhinzi wariyongereye. Uyu mushinga wakoze ibikorwa byinshi byari byiganjemo gukora igenamigambi ry'imikoreshereze y'ubutaka mu midugudu 200. Hakozwe kandi ibikorwa byo kubungabunga ubutaka burimo gutera amashyamba, gucukura imiringoti mu mashyamba no mu mirima y'icyayi, gutera ibiti bivangwa n'imyaka, gukora amaterasi y'indinganire n'ayikora, gutanga amatungo magufi n'inka, ibigega bifata amazi, uturima tw'igikoni n'ibindi. Uyu mushinga kandi wubatse inkuta ku nkengero z'umugezi wa Sebeya ndetse n'ingomero zigabanya imyuzure. Ibi byose byahinduye imibereho y'abaturage. Kubona nyine twarejeje dusagurira n'amasoko. Ariko icyerekezo icyo mbona ibirayi bigiye kwera, ndi kubona mfite umusaruro ushobora kwikuba inshuro 20 kuruta uko twahingaga kera. Twese bagiye baduha akazi, turakora twiteza imbere. Abanyeshuri bacu bakajya ku ishuri tukabona minivare, tukizigama tugatanga mituweli. Nanjye nari umukozi muri uyu mushinga wa Sebeya nakoragamo ndetse amafaranga nakuyemo amwe
niyo nabashije gukoresha uyu mushinga uri kubona w'ibirayi gumeze gutya. Ni ukuvuga ngo amafaranga yavuye muri uyu mushinga nahembwemo nk'umukozi niyo nizigamye mva muri koperative bampayemo imbuto zo guhinga ngira ngo uri kubona kw'ibirayi bisobanutse. Umusaruro twavanyemo mu gukora akazi uri kudufasha kwiteza imbere. Bavanga nk'uko uri kubibona n'isura yanjye yabikwereka ntabwo mbayeho nabi. Amafaranga bampaye niteje imbere, nabashije gusukura mu rugo iwanjye hari hatameze neza, mbasha kubona ubushobozi bwo guhinga nk'ubu kuri ubu buryo, njya muri koperative, nakubwira ko nateye imbere ku buryo bwose bwibanze bushoboka. Mu zindi nyungu z'uyu mushinga harimo kuba warafashije abaturage kujya mu makoperative, mu mashyirahamwe yo kubitsa no kugurizanya, kujya muri ejo heza no gukorana n'ibigo by'imari. Hari abaturage babona inyungu mu buryo bubiri. Hari ababona inyungu kubera ko bahembwa, babonye akazi bagahembwa. Ayo mafaranga bahembwa akabatuma bishyura za mituweli, akabatuma bishyura ejo heza, akabatuma bavugurura amazu yabo, bohereza abana ku ishuri. Noneho ariko tukabakangurira ko bagomba kwizigamira. Niho hashyizweho amatsinda yo kwizigamira no kugurizanya. Ayo matsinda arahari, ayo mafaranga bahembwa kugira ntabapfira ubusa. Tubasaba kubungabunga ibikorwa by'umushinga biba byakozwe, ariko cyane cyane byose bigambiriye kugira ngo muri iyi nzira yo kubaka ibikorwa by'umushinga hazabeho n'uburambe bwabyo. Ariko na cyane cyane kigenderewe ni ukuhindura imibereho y'abaturage. Ibikorwa by'umushinga byose bibereyeho kugira ngo imibereho y'umuturage muri catchment ya Sebeya mu rutsere rwa Ritune imere neza, biteze imbere kandi babone inyungu y'ibikorwa byakozwe mu mirima yabo nabo babigizemo uruhare. Abaturage ari nabo bagenerwa bikorwa b'uyu mushinga bashimangira ko bazaharanira kwita ku bikorwa byose umushinga wabagejejeho kandi ko batazareberera ababyangiza. Ibikorwa bya Sebeya tuzagomya kubibungabunga, tubihereze ubusugire kuko ari twe bifitiye akamaro. Twabonye byombi, twabonye ubwatsi duhe amatungo y'inka zacu, tubona n'imyaka twezamo, niba ngo tuzabungabunga n'igihe umushinga wose uzagendera, twiteguye kubungabunga ubutaka bwacu neza. Nta muntu waza gukora ku kintu cyo bashyizeho ngo tumwemerere. Nabano bari gukura imicanga ngo ubu mu gitondo nabyutse ndi guserera, nabo ndabwira sindabemerera. Kubera ko iyije ni njyewe igeraho ingaruka, mwe mufite inyungu z'amafaranga ariko njyewe hoye. Ku baturage bafite imishinga ifitanye isano n'ibikorwa bibungabunga icyogogo cya Sebeya nko gutegura ingemwe z'ibiti, gutera amashyamba, kurwanya isuri, guca amaterasi aho bikenewe, gufata amazi y'imvura n'ibindi, uyu mushinga wabateganyirije ikigega cya miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda kizajya kibaguriza ku nyungu nto, bityo bagashyira mu bikorwa imishinga yabo. Iki kigega gikorera muri sako esheshatu zatoranyijwe. Muri rusange uyu mushinga wabungabunze hegitari zirenga 5,000 ziterwaho amashyamba, hakorwa amaterasi y'indinganire n'ayikora, inzira z'amazi, usubiranye inkengero z'umugezi n'ibindi byinshi. Uyu mushinga kandi watanze imbabura zigabanya ibicanwa za kijyambere zirenga 200,000, utanga ibiti by'imbuto birenga 100,000, utanga ibigega bifata amazi bisaga 500, utangiza ibimina mu midugudu bisaga 300, utanga amatungo asaga 2,000 ndetse n'abaturage basaga 30,000 bahabwa imirimo.